Reka twongere kuba ikaze mu makuru tuba twabateguriye abavugwa hirya no hino mu Rwanda ndetse hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Nizere ko mwamaze gukora subscribe mukurikira amakuru yacu umunsi ku wundi, kandi nabashimira mwebwe mwa mwaduhaye umwanya kugira ngo mwumve ibyo tuba twabateguriye. Ni ukuri Imana igikomeza kuba umugisha, ibarinde, ibahe bya bindi byiza byose mwasengeye, ibibi bibajye kure. Nicyo mbifuriza, ni ukuri ikibi kiragatabwa kure yanyu. Ni kwese waba ufite Imana igikomeza kuguha imigisha, imbaraga, ubushishozi ndetse n'ubumenyi kugira ngo uzayigireho neza uko wabiteguye. Imana ikurinde abagizi ba nawe. Burya hari abantu baba batakwifuriza kugenda neza, hari abantu baba batakwifuriza gutera imbere. Abo bantu ntibabura, ntibabura rwose kabisa, ntago babura. Ariko Imana igikomeza kugusindagiza, iguhe agakoni ko kugenderaho. Ni ukuvuga ngo rero nk'uko twagiye tubabwira, tuzajya tubagezaho amakuru buri munsi, amakuru aba ari kuvugwa, amakuru mashya aba ari kugira ngo mumenye ese ni ibiki uri kuvugwa hirya no hino, aho mutari bimeze bite, kugira ngo mubashe kuba mwamenya byinshi byisumbuyeho. Reka rero mbifurize amahoro, amafaranga, ituze ndetse n'umunezero ukomeze kuganza mu buzima bwanyu. Kandi mbashimira mwebwe mubyuka mukajya mu kazi, mwebwe mwumva mwarya kubera ko mwakoze. Ni ukuri Imana igikomeza kuba umugisha. Ariko nanone ndanenga mwebwe mwumva ko mwatungwa n'utw'abandi, mwatungwa n'imitsi y'abandi. Ni ukuri ntabwo ari byiza wahinduka kwera uyu munsi ugatangira gufata icyemezo cy'uko wabaho kandi neza. Kayishema wari nimero ya mbere mu bakekwaho jenoside, ubungubu akaba tayari yamaze gutabwa muri yombi. Fulgence Kayishema wari nimero ya mbere mu bashakishwa ku ruhare ku bagize uruhare muri jenoside yakorewe Abatutsi, yafatiwe muri Afurika y'Epfo nyuma y'igihe kinini yihisha ubutabera. Fulgence Kayishema yatawe muri yombi kuri uyu wa gatatu nyuma ya saa sita mu gikorwa inzego z'ubutabera za Afurika y'Epfo zakoze zifatanyije n'ubushinjacyaha bukuru bwa IRMCT. Umushinjacyaha mukuru wa IRMCT Serge Bramesue yagize ati Fulgence Kayishema yari yaratorotse imyaka irenga 20. Ifatwa rye ryemeza ko amaherezo azakurikiranwa no gutabera kubera ibyaha aregwa. Itsembabwoko nicyo cyaha gikomeye muri kamere y'ibyaha mu bantu. Umuryango mpuzamahanga wimeje ko abarikoze bazakurikiranwa kandi bagahanwa n'itegeko. Irifatwa ni uburyo bufatika bwerekana ko gukurikirana abanyabyaha byahagarara, kandi ko ubutabera buzakorwa nubwo byatwara igihe kingana iki. Yavuze ko iperereza ryimbitse ryatumye ifatwa rya Kayishema arishoboka ryanyuze mu bufatanye bwa Afurika y'Epfo hamwe n'itsinda ryashyizweho na Perezida Ramaphosa kugira ngo rifashe itsinda rya IRMCT gukurikirana iyi dosiye. Yashimye kandi inzego zishinzwe iperereza zo mu gace ka Eastern Cape muri Afurika y'Epfo, Interpol yo muri icyo gihugu na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu y'Afurika y'Epfo. Ati ubuhanga bwabo budasanzwe, gukomera n'ubufatanye byari ingenzi kugira ngo iyi ntsinzi igerweho. Yashimiye kandi inzego zo mu bihugu birimo Eswatini, Mozambique ndetse n'ubushinjacyaha bukuru bw'u Rwanda hamwe n'ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika
Canada n'Ubwongereza kubufasha batanze. Ati ifatwa rya Kayishema ryongeye kwerekana ko ubutabera bushobora kuboneka uko ikibazo cyaba kimeze kose binyuze mu bufatanye hagati inzego mpuzamahanga n'inzego zo mu bihugu zishinzwe ubugenzacyaha. Kayishema Fulgence yari umupolisi muri komini Kivumu muri prefegitura ya Kibuye. Abamuzi bamugaragaza nk'umuntu wagize uruhare mu bwicanyi akorewe Abatutsi muri kiliziya ya Nyange. Fulgence Kayishema wari umupolisi ni we wafatanyije n'umupadiri waburaga kiliziya y'Inyange mu kwica Abatutsi abenshi bari bahahungiye. Kayishema yayoboye ingabo z'interahamwe zitera kiliziya zijugunyamo za grenade ndetse zitwaza imihoro zigiye guceba Abatutsi. Byaje rangira abarenga ibihumbi bibiri bari bahunze bahikiwe bahasiga ubuzima. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Uburere mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene yatubwiye ko nubwo itabwa muri yombi rya Kayishema ryatinze ariko intambwe itewe ari nziza. Ati nubwo byatinze ko Fulgence Kayishema afatwa ngo abe yaragejejwe mu butabera hamwe n'abagenzi be bafatanyije gukora jenoside Inyange barimo Padiri Serumba Atanaze wakatiwe igifungo cya burundu Gaspar Kanyarukiga wakatiwe imyaka 33 na Jeregore Ndahimana akatiwe gufunga imyaka 25. Ni byiza ko na Kayishema iherezo afashwe bityo ubutabera bugatangwa. Dr. Bizimana yakomeje avuga ko kugeza abakoze jenoside mu Rwanda ubutabera abari baracitse igihugu ari intambwe ikomeye mu kurwanya ingeso yo kudahana yokamye u Rwanda hagati y'imyaka 1959 n'igihugu cy'umwanya 1994 kandi ko binafasha mu gukomeza kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda no guha icyizere urubyiruko. Ati ikindi nuko ari icyomoro kubarokokeye Inyange bahoraga bifuza ubutabera ku byaha Kayishema Fulgence akurikiranyweho. Guverinoma y'u Rwanda yashimye ifatwa rye aho umuvugizi wa Guverinoma y'u Rwanda Yolande Macron ati turashima ibiro by'umushinjacyaha wa AIEBMCT byakoranye n'ubushinjacyaha bw'u Rwanda hamwe n'inzego za Afurika y'Epfo mu guharanira ko Fulgence ya Kayishema ukekwaho ibyaha bya jenoside agezwa imbere y'ubutabera. Makororo Yolande yavuze ko nyuma y'imyaka igera kuri 30 akiri abantu benshi bakekwaho ibyaha bya jenoside bishe mu bice bitandukanye by'isi kandi ko u Rwanda rukomeje gusaba ko batabwa muri yombi. Ati tuzakomeza gukorana n'ibihugu by'abafatanyabikorwa bacu hamwe n'inzego mu guharanira ko baryozwa ibyaha bakoze muri jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa Ibuka Naftali Ahishakiye yavuze ko ari inkuru nziza kuba uyu mugabo atawe muri yombi, asaba ko yazanwa mu Rwanda akaba ariho aburanira. Ati iyo umuntu afashwe akaburanishwa ni byiza ariko buriya umuntu wari ukeneye ubutabera akwiye kumenya ko yabuhawe kumenya ko bwatanzwe no ukubigiramo uruhare.
iyo bitakozwe hari igice cy'ubutabera niba cyatakaye kiba cyatakaye ni byiza ko aba bantu hajya hakorwa ibishoboka byose bakazanwa mu gihugu bakaburanishwa n'imanza zabo zigakurikiranwa ibyo kayishema ashinjwa akurikiranyweho icyaha cya jenoside ubufatanya cyaha muri jenoside umugambi wo gukora jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu kubera ubwicanyi n'ibindi byaha byakorewe muri komini ya kibumu perefegitura ya kibuye muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 inyandiko y'ibirego ivuga ko ku ya 15 batagira umwaka wa 1994 kayishema hamwe n'abandi bafatanyabikorwa bahishe abantu barenga ibihumbi bibiri harimo abagabo abagore abasaza ndetse n'impunzi ku rusengero rwa Nyange muri komini ya Kivumu kayishema yagize uruhare rukomeye mu gutegura no gushyira mu bikorwa ubwo bwicanyi harimo no kugura no gutanga peteroli yo gutwika kiliziya hamwe n'abari bayihungiyemo gutwika kiliziya binaniranye kayishema n'abandi bakoresheje inyundo mu gusenya kiliziya no kwica abari bayihungiyemo kayishema n'abandi bahise bagenzura iyimurwa ry'imirambo bayivana mu rusengero bayijyana mu mva rusange mu minsi igera kuri ibiri yakurikiye mu gihe yahungaga ubutabera kayishema yakoresheje amazina atandukanye n'inyandiko mpimbano kugira ngo ahishe umwirondoro naho aherereye yakomeje gukorana n'abantu yizeraga abarimo abagize umuryango we aba ex-fali hamwe n'abahoze mu mutwe w'iterabwoba wa FDL ndetse nabo bahuje ingengabitekerezo ya jenoside reka ngarukire aha ngaha gusa mbamenyesha ko tukibafite byinshi byo kubagezaho tubasaba gukora subscribe kugira ngo amakuru ajye akomeza kubageraho umunsi ku wundi turabashimira cyane mukomeze kugubwa neza Rurema akomeze kubagenda imbere nibyo tubifuriza kandi tubabwira ko ushaka kwamamaza baduhamagara kuri 0 7 8 3 2 8 6 tubafasha kwamamaza cyane ko ibiciro twabikubise hasi nk'iby'ibisheke ku mafaranga yose waba ufite twakwamamariza kandi bikakunyura ntiduhenda turahendahenda kandi intego yacu ni ugufashanya kugira ngo twese turi uko twatera imbere twagufasha kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe YouTube TikTok Audiomaka ndetse n'izindi mbuga zigiye zitandukanye mu by'ukuri ukabasha kuba wakiteza imbere ukinjiza amadolari nawe ukabinga gari nabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi mwadukurikira kuri Twitter ni La Grace Africa Instagram La Grace Africa Facebook La Grace Africa mukomeze kugira ibihe byiza.